Umugoroba mwiza kuri bamwe, abandi igitondo cyiza, abandi umunsi mwiza, igicamunsi cyiza. Katubifuriza amahoro y'Imana umuntu wese ahantu yaba ari aherereye, kandi dukomeza kumusabira ngo Imana y'amahoro menshi aruta uko abantu bavuga ikomeze imugendere kandi iganze ubuzima bwiwe. Birashoboka ko uyu munsi ibintu bitameze neza, ariko kubera ko Uwiteka ari ubigena umunsi ku wundi, ejo nawe bizagenda neza. Uyu munsi rero turi kumwe n'inshuti yanjye, akaba inshuti yacu, umuvandimwe turi kumwe hano. Tujye kuvuga ku kintu kimaze iminsi kiri gutrendinga, ariko mfite umwe mu basesenguzi cyangwa se intiti ufite n'inararibonye. Ni umusesenguzi mwiza cyane mu bintu bimwe na bimwe, ariko bitari negative cyane, yakunda kujya mu rwego ruri positive, kandi yabisesengura bikaba byagira umumaro mwinshi cyane. Turakwakira umuvandimwe. Sansa. Amazina yawe? Niko Shyaka Fidele. Amazina y'umuntu se buriya Shyaka Fidele ni umugabo arubatse? Ndubatse, papa, mfite abana babiri n'umugore. Ni umwepiskopi mwiza? Yeah. Agomba kuba ari umuntu umeze ute? Mfite umugore umwe, ngo niko k'ingenzi. Ngo icya kabiri ngo acumbikira abantu cyane, ngo adakunda impiya, ari inyangamugayo. ari inyangamugayo. Umwepiskopi? Abantu batazi umwepiskopi se badukurikiye bashobora kumva ari ikintu cye. Umwepiskopi twavuga ko ari iki? Umwepiskopi, hari abantu babyumva muri context yo kuvuga ngo ni umuntu wenda watoranyijwe kuba umushumba cyangwa se uyoboye intama. Ni muri context ushobora kubitwaramo, cyane cyane niba abantu bazi. Ariko umuntu wese ushobora kuba yemera Imana, ugenda ku mahame ya Kristo, ashobora kubona kwitwara nk'uko. Mbese iyo ni karagiteri y'umuntu wese wubaha Imana, cyangwa se uri mu impamvu babikoze, impamvu wenda Paulo ashobora kuba yarakoresheje iriya kriteriya, ni igihe wenda bashobora kuba bari kuvuga ati ni gute twafata umuntu ushobora kuyobora abantu runaka. Cyangwa umwepiskopi ni umupasiteri? Sinamwita ngo ni umupasiteri ko mutere, ni umuntu wese ufite inshingano zo kuyobora umukumbi, cyangwa ufite inshingano runaka tuvuga mu itorero. Nk'ubu ngubu nko mu Rwanda, umwepiskopi akenshi ngo nko muri katolike aba ari nka ba musenyeri. Monsenyeri. Ba musenyeri, wenda mu yandi macace wenda nka ba bishop n'abandi, bara nibo bepiskopi muri. Ariko akantu twahere twabaza ko ari ugomba kuba ari umugabo w'umugore umwe. Ubwo uri umushumba ukaba ufite abagore barenze umwe? Oya, nta nubwo waba n'umushumba ufite abagore. Barahari. None se reka kugira umugore umwe si uwisezerano gusa, ushobora kugira umugore umwe ufite undi cyangwa ufite undi. Uwo yihangiye idini rye. Ntabwo ari rya dini Paulo yavuze, yabwiraga n'aba bantu muri iryo torero. Ibintu birakomeye cyane rwose, ibintu bimaze kuba binini cyane mu bantu benshi, cyangwa se ugasanga icyo kintu kigenda kigaruka mu madini, icyo bita amadini, ugasanga ibyo bintu bibaho. Uyu mupasiteri aravugwa ko afite undi mugore hariya, cyangwa yashatse undi akagira undi kunuku. Bikagenda byanduza itorero muri rusange, cyangwa se bikagenda byica ubuhamya bw'abakristo, cyangwa se bikagenda bituma abantu bamwe bava mu madini, abandi bakivuga ati nimba pasiteri akora biriya, nimba pasiteri yitwara kuriya, njyewe ndinde, kandi ari we wari ukwiye kuba urugero. Urumva impamvu bitera saga nk'izo, nuko abo bantu bitirira uwo mwenda, donc bambaye uwo mwenda, bagafata iryo zina, bambaye umwenda badakwiriye. Ni nayo mpamvu abantu babitiranye. Aragenda akiyambika umwenda w'episkopi, ariko akiri wa muntu udakwiriye kuba umwepiskopi, wa wundi Paulo yavugaga. Ni nayo mpamvu atera confusion. None yatangira gukora ibyiwe bya kamere, bya bindi bimutufi, donc agakora akagaragaza izo ibintu bimurimo bitari bya bindi bamutegerejemo, kuko we nibyo yikoze, nibyo yiyambitse. None akagaragaza imbuto zidahwanye nuko yitwa. Yego. Noneho abantu bo bakamureba muri ya image Paulo yavuze. Yego. Ko ari umwepiskopi, ko ari umuntu ufite uko agomba kuba ameze, ari umuntu ufite title, ushumbye, ufite iki. Ariko kubera ko yambaye uwo mwenda ariko atari uwe, niyo mpamvu abantu babitiranye. Niyo rya jambo yavuze ati ko abantu bose bavuga Imana, Yesu yabwiye n'abigishwa abantu bavuga bakora ibitangaza, bakora ibitangaza.
imbuto tuzabimenyera abantu tuzabatandukanye ko bavuga mwami ibiki no kuvuga ngo icyo tuzabamenyeraho kuko yarazi ko nubundi hari abantu baziyambika wa mwenda mbese ni ibintu yari yarabonye kera kavuga ati byose uyu mwenda abantu uzabaryohera kubera impamvu runaka avuga ati abantu ko n'abantu bose bavuga mwami niko bose bazaravuga mwami bw'Imana ibiki n'ibiki no aravuga ati icyo ntago ari cyo kidefining uwo muntu ahubwo muzitondera imbuto zabo kugira ngo noneho mumenye uko mu class na Yesu yarabwiye ngo mutuze buriya bazabamenyera ku mbuto zanyu rwose icyo nicyo kintu cy'ingenzi imbuto ni ikintu gikomeye cyane imbuto zigaragaza ubwoko bw'igiti cyangwa se igiti kigaragaza ubwoko bw'imbuto uko twabivuga ariko umunsi ku wundi no mu buzima bwa buri munsi umuntu agenda agerageza kugira ngo abane n'abandi neza tugusome imbuto nziza tugusomemo ubumuntu tugusomemo ubupfura tugusomemo ikintu icyo ari cyo cyose kiri positive ku buzima bw'abantu iyo rero ushayishije ukagenda nk'icyo uba uri kwangiriza sosiyete cyangwa se uba uri kugira ikintu wica muri sosiyete kandi ntabwo bikwiriye yaba mu muco w'abantu yewe mu muco uvukamo runaka nta muco n'umwe ugaragaza ko kwangiriza umuntu cyangwa se guhotera umuntu cyangwa se kuba wamutsikamira biri positive mushobora kubihayidinga mukanga kubisohora ariko nta hantu bigeze bigaragara ko ari ibintu abantu bashobora ku appreciating ngo bikomera amashi so rero ni byiza kugira umuco mwiza imico hafi ya yose ubundi itangira ari myiza bikaza kurangira ifite umuntu agenda yeditinga mu yindi sura ubundi muco ubundi bitangira isoko y'umuco bitangira muri kamere y'umuntu iyo bavuga ngo abantu ngo abanyarwanda ngo bagira umuco runaka abanyanaka bagira umuco runaka no kuvuga ngo byatangiye kera bitangiye ku muntu umwe bitangiye ku ngeso ze bitangiye ku ndangagaciro ze noneho akagira uko yifata akagira uko amera akagira uko atekereza akagira uko ashyira mu gaciro ibyo bigakura bigafata abana be bikavaho bikazamuka bigafata karitsiye bikavaho bigafata agace bigakora noneho bikagera ku rwego bizafata ubwoko bakomoka hehe kuri wa muntu umwe niyo mpamvu uzasanga aba nuvuga ngo abanyarwanda bagira umuco runaka uvuga ngo kanyarwanda hari uko yifataga ari uko yatekereje abyanduza abana be birakura byaratangiye mu ngeso ze no mu gaciro niyo mpamvu uzasanga kenshi no mu mico y'abandi impamvu itubangamira suko itari appreciated cyangwa se abandi batayishima ahubwo nuko idahwanye n'iyacu niyo mpamvu iba mibi noneho watangira kubihuza n'ibyawe niyo mpamvu kenshi ubu ngubu usanga nk'abantu ugasanga abantu runaka ushaka kubacira urubanza kuri kibo bameze gutya kubera iki batekereza gutya kucyo kibashira mu gaciro gutya nuko nta nubwo muvuje igisekuru ntago mukomoka hamwe ibyo bintu rero bifite aho bikomoka agaciro n'indangagaciro n'umuco bifite isoko yabyo so ugiye kubirebera mu isoko ntago wa judging rero nta muntu ugomba rero kujudging umuco wundi bivuze iyo bigenze gutyo umuco uhera ku runaka wari ufite ingeso runaka igafata umwana igafata ubwoko igafata igihugu cyose bakabyita umuco bivuze ngo uko buriya ngo sinzi umugani bajya baca ngo ntawe ugenda uko se ata ntawe utema uko se atate ntawe utema uko se atateme bivuze ngo nimba umwana runaka afite ingeso runaka ubwo ayikuye kuri se cyangwa nimba papa runaka cyangwa se oya umuntu ashobora kwadura ingeso kuko nivuga ko ari ingeso ntago birahindura inyito okay nta kibazo reka tugaruke mu muza y'uyu munsi nkuko bimeze mu hari reka twite saga muri ayo mazina muri ayo magambo hari saga imaze iminsi iri gutrendinga hano kuri social media z'abavandimwe baba muri Nairobi cyangwa se tuvuga wenda z'ubwoko bw'abanyamurenge aho hari kugaragara ikintu kimaze iminsi buri muntu wese ari gufata uko akivuga nagiye mbona n'aba social media cyane batandukanye hano batandukanye bamwe tuba tuziranye bagahita babinyohereza kuko bakuzi ati ibintu ni ibiki Michael ibintu ni ibiki hari umwe twavuganaga turi kumwe iyo saga rero hari saga imaze iminsi igera kuri 2 cyangwa 3 iri hanze yagaragaye y'umwana w'umukobwa bita Ange Kibasumba ushobora kuba bavuga ko yahotewe n'umuryango yari yarashatswemo ndetse na sebukwe akaba yaramusenyeye bikagera ahantu umwana nyine asenya urugo akava mu rugo kubera ko
yavuze ko iwe aravuga ko sebukwe bamusenyeye ko ashingiye kuko byaje nyine kumenyekana databukwe yaransenyeye byagenze uku. Iyo saga rero iba saga nini cyane ishobora kuba yateje ikibazo, iteza ikibazo mu miryango yombi. Buri muntu wese ari kujya kuri social media akavuga ati byagenze uku. Ariko tukaba tumaze kumva uruhande rumwe rwakorewe iryo hoterwa, ubwo ko yakorewe ihoterwa. Anje nakorewe ihoterwa, databukwe yaransenyeye, ishatse kuturyamana, byakozwe 1 2 3. None tukajya twumva urundi ruhande rwa commentaire ziri mu bantu, ahandi tukumva commentaire z'aba YouTubers babakoresha ibiganiro. None buri muntu wese yabona ibyo umukobwa avuga agakora ubusesenguzi bwiwe. Nta rundi ruhande turumva. Iyo saga uri mu bantu bashobora kuba bayumvisha kandi bashobora kuba bakurikiranye ibiganiro byinshi cyane. Kimwe mu bintu wumvishemo cyangwa se kimwe mu bintu bishobora kuba bidasanzwe, ni ibintu bisanzwe mu bwoko bw'abanyamurenge, ni ibintu bije vuba, biriya bintu ntidushaka tuvuge ngo si ukuri cyangwa se ni ukuri, biriya bintu ubundi bibaho. Urumva icyabaye kibaho, kirasanzwe. Icyabaye gisanzwe kibaho. Icyo gikorwa cyabaye gisanzwe kibaho, ahubwo muri iyo sosiyete. Yego. Ahubwo ikitari gisanzwe ni ukubivuga gutya nk'uko uriya mwana yaje akabivuga, nicyo kidasanzwe. Ni nayo mpamvu cyabaye saga. Ariko mu babyumva barabizi ko bibaho, hari ababikorewe, hari amakomantere, ugiye ku makomantere iyo bari kwandika, hari n'abari kuvuga bati nanjye byagenze gutya na gutya, nanjye nukomeza. Urumva rero ntago ari gishya, ni ukuvuga ngo ni ibintu bisanzwe biba. Ahubwo cyabaye igitangaza kuba byamenyekanye, kuba hari uwavuzwe, kuko ni ibintu biba bigatwikirwa, bikavugirwa mu mazu, bikavugirwa iyo ngiyo. Hari n'abatinya no kubivuga. Nubwo hari n'abantu bashobora kuba barabikorewe bakabivuga, bakagerageza kubivuga, nabo babibwiye bagerageza kwita babinyonga bikarangira. Aho ngaho niho harimo ikibazo. Ari nayo mpamvu n'ubu dushobora no kubivuga natwe, abantu bataza kuvuga ngo tuje guca imanza cyangwa se tuje kuvuga ibiki, tuje kuhananiza ibi. Icyo tubashatse kuvuga ntabwo tuje kudefanda uriya mwana, nta nubwo tuje gushinja sebukwe cyangwa se n'undi muntu wari we wese, ahubwo tuje kuvuga eske icyabaye nikiri kuba uyu munsi, ko abantu bateruye amabuye bari gutera gutya abandi bakayagarura, niki gikwiriye kwakirwa uyu munsi, niki dukwiriye gukora, niki dukwiriye gufata, niki cyatubera isomo. Uriya mwana ashobora kuba igitambo cy'abantu benshi, yego, agatinyuka akaza akavuga ati gutya na gutya, kuko urumva ni ibintu bimaze byabaye 2020 2024, hafi imyaka 5 igiye gushira, imyaka 5. Urumva icyo ni igikomere, kuko njyewe narebye n'udu highlight twira video ya mbere, n'uruhinja, urabona ari umwana kabisa, n'uruhinja. Yavuze ko yashatswe afite imyaka 18 yataranayuza neza, 19 gutyo, kuko bavuze ati bamubajije bamutse wavuye mu rugo ufite imyaka ingana, iyo byakubaye ufite imyaka ingana, avuga ati nafite imyaka 19. Umva umwana w'imyaka 19 n'uruhinja. Urumva ibyo byonyine bikiraho ni ikosa ryabaye. Tudashobora gushinja uriya mwana, twashinja abandi bantu, famiye yashatse, aho bose twabibashinja. Wamushinja kurongorwa afite iyo myaka? Iwe ntago nayimushinja, yego, nashinja abamurongoye n'abamushingiye. Oya, kumushingiraho none se ku myaka 18 ubu ngubu umuntu yemerewe gushaka amategeko, ndetse we no mu muco wacu tubona ko ayo ni amategeko. No mu muco wacu tubona ko abantu benshi bagiye bashaka kuba bafite imyaka 15 n'ine, birabizi neza cyane. Ibyo byarabaye ariko ntago biri fair, ntago ari byiza, reka ntago tugomba kubyakira. Kuko hari ibintu bibaho nibyo bya bintu nakubwiye nyine wa muco, byatangiye ari ingeso z'abantu runaka, byatangiye ari iyo myumvire y'abo bantu. Niko tushobora gufata umwana w'imyaka 13 14
ukamuha responsabilité yo kuvuga ngo abaye umugore undi abaye umugabo. Yereka ngo we n'urugero kuko ibi bintu tuvuga turabizi n'amafamili n'amiryango dukomokamo. Akenshi wasangaga n'umwana warongoye angana gutyo abiwabo mwabo mwasakarara mu nzu ya se. Hari abo nzi bararaga niko yawe Natali ngo wenda ko twana bavuga barahari n'ubu wasangaga ari mu nzu icyumba cye kiraha ari wenda akajya mu cyumba cya sekuru akajya araramo hari n'abana rito ibyo babikoraga kubw'izindi mpamvu z'inyungu se hari inyungu ariko kandi niyo gutime niyo umuco wabo n'umuco wo kumva ko reka nshingire umwana donc kumva gushingira ni nko kuvuga ngo reka nshaka aya mashuri reka nige PhD. Gucingira mu muco akenshi babifata nka achievement nini cyane. Ni achievement ubivuze neza. Ni achievement kandi si na achievement nkuko tubiteke babifata nka achievement. Hari nk'umubyeyi yumve ko nawe afite ishema ko afite umwana washatse umukazana afite abuzukuru afite inka yaroroye arashaka ko yazishingiramwe abana be kuko akenshi ari kuntu uzumva abantu bakera bavugaga wese ngo kwategeje ngo zino nka ngo mayimayi zazitware tutagushingiye. Urumva icyo kintu kimupushinga gukora mariage nta kindi kintu kiri inyuma. Arashaka ko inka mayimayi itazazitwara atashingiye umwana we. Nzakora izindi zo kumushingira he. Icyo ikaba impamvu ishobora gutuma umwana ashingirwa adafite nibyo atekereza kuba yakora. Kuba data afite inka gusa reka. Kuba data afite inka azakamira umudamu wanjye tuzanywa amata nitubyara abana bazanywa amata. Ariko nta mishinga nta nzozi nta reba imbere ntagira gute. Ibyo abantu bakabigenderamo kakaba umuco wabo bantu urunaka ko bakabikora no kwa runaka bakabikora. None nawe iwanyu wabibona papa wawe yabibona akavuga ati kanshingiye nanjye Michel inka mayimayi zitwara. Ati ndi kumva ibitabyaje reka nshingiye umwana. Ibyo bikaba impamvu yatuma nashingiye. Ubwo rero reka tubifate nk'umuco wabo cyangwa se umuco wacu ariko uri kumva ko atari cyiza. Nubu warumbwiye ngo gushingira ngo umwana ngo nubu beremewe ngo umwana ngo bagiye kubisha ngo myaka 18 ngo biriya najyo bifite izindi ngaruka. Uri kumva kuko sintekereza uriya mwana nakurikiye ikiganiro cye ahantu hari bimwe by'amakosa yakoze. Ikintu kimwe kiri gutuma mudefanda nkanamurengera yari umwana kuko hano mukumve yari umwana yari muri age y'ubwana yari muri age adolescence. Ni ukuvuga ngo nubwo yari umugore yari afite inshingano ariko yari akimorwana n'iriya age. Ari nayo mpamvu usanga iriya famille yashatsemo bashatse kumufata nk'umuntu mukuru bashaka kumutwara nk'umuntu mukuru ariko muri we atabasha kubirealiza ngo arebe ese bino bintu koko kuko urumva hari akantu bavuze ngo nawe yarakivugiye ngo babonye ngo ari kwifotoza ngo n'abantu runaka ngo bari ku rusengero ngo yigira ibintu ngo yifotoreza ku bantu n'umugore. Umuntu w'umugore azareka kwifotoza ubwo nimba umuntu ari umugore biracika kwifotoza. Ntabwo yareka kwifotoza ahubwo urumva Michel hari ikintu kimwe tugomba kumenya. Uyu munsi uri umugabo yego n'undi wese ashobora kuba umugabo. Michel ushobora kuba ufite umudamu wawe hano cyangwa ngiye mufite hari ahantu ushobora kugenda hakagira amasaha runaka ntagomba kurenza yego sibyo. Nkabazi ngo aya masaha ngomba kuba natasha atari ko umugore wanjye ari bunkubite atari buntuke atari bumbwire nabi juste nkumva ko ngomba kuba ndi mu rugo wanjye. Hari nyifato umuntu ko umuntu agomba kwifata kubera ko ari umugabo cyangwa se ari umugore. Nuriya mukobwa rero hari uburyo ashobora niko nkeka ntago ari byo ni muri analize zanjye ashobora kuba we yarifashe bya cyana kubera ko n'imyaka era bimwemerera. Niyo mpamvu ngiye muhitamo garukira kuko imyaka ye ntituma ahita
ahita atekereza uko kuntu ese ko ndi umugore nagombye kugenda kunuko za binini nari nsanzwemo ndahita mbisimbuka kano kanya urumva kuko tubanze dufate kiriya gihe byatangiye in 2 weeks birangira mu mezi 2 ukumva ngo mariage yabaye yanavuze ko bamenye nko mu mezi 6 mu kwa mbere amezi 6 yarabaye bakora mariage andi 2 babarasenye bakoze mariage donc harimo dire ya kumenyana kuvuga ngo mu kumenyana kugeza kuri mariage byari mu nk'amezi 6 mariage ibaye kugeza sohotse mu nzu byari mu mezi 2 ariko rero aho naho wahita ushinja ahantu yashatswe mu mezi 2 ntaga ahantu nubwo umuntu yaba ari umunyamakosa gute aya buriya nubwo amezi 2 kuko we yabyivugiye aravuga ati nawe niyo yabitekereje yari filime ati umunsi wacyaga ucyana n'ibyabo habaga buri kintu habaga ikintu umugabo we bagari he yagiye mu cyaro icyaro kike ngo kujya gushaka amafaranga ariko nako nakandi ni ikindi kibazo ni ikibazo ni gute umugabo okay aramutaye mu byumweru 2 birashoboka kandi azi ko ashatse uwo mwana none ibyo bibazo byose umwana atangiye kugira mu byumweru 2 ku buryo bashobora kurangizanya n'amezi 2 asenye nta intervention y'umugabo igeze ibaho urumva ntabwo ibi turi kubivuga twumvisha uruhande rumwe gusa twumvisha uruhande rumwe yego ni nayo mpamvu tutagomba guhita duca urubanza cyangwa se ngo ducire abantu imanza ntabwo tugomba guca urubanza kuko uruhande rumwe twumvisha uruhande rw'umukobwa gusa kandi ari kuvuga suko ngiye nirengagije ko afite amakosa kuko hari ayo ndi kumukeka uri kumva neza umukobwa hari amakosa ashobora kuba yarakoze kuko ntago ashobora kwishinja nawe ubwawe ntiwakwishinja ntago bibaho ariko ukurikije ibyo avuga na situation n'ukuntu byagenze hari amakosa menshi bamushinja sibyo ariko kandi ukibaza nta muntu udakosa ahubwo se yabyitwaye mate abo bari bafatanyije ikibazo bamufashije iki harimo ababyeyi be kwa sebukwe na nyirabukwe umugabo we dongira famille ye iwabo se kwa papa we na mama we ho kwa papa na mama we ibo bari behind bari yo hirya ntibazi biri kuba kuko muhariya ubiragarara ko ntacyo bazi sibyo nta nicyo tugomba kubashinja gusa ndaza kubashinja ikintu kimwe nyuma ikintu ngiye ngomba kuvuga muhariya uriya mwana ntago yabashije guhita atekereza ske wamugane ko ndi umugore ni hari ukuntu ugomba kwitwara cyane cyane iyo ndi mu maso y'amabukwe na databukwe ndi mu maso yaho nshatswe hari ukuntu buri hari ibintu bimwe bijya biba at least ukikinga mu kantu atari uko wenda wumva uri safe cyangwa se ari byo wibwirije ahubwo ukagira ibintu umetiriza kugira ngo ugire ikintu kigira ibintu hagira ibintu binyuraho yego ariko we ntiyabashije kubikora kuko hari akantu yavuze aravuga ngo yahoranaga mu manza zamura mu kazi we ni wabo iwabo bakicara muri salo bagatongana bamushinja ibintu n'ababashinja ibindi none ugahita wibaza ari naho yabereye umwana kubera iki umuntu w'umugore ushobora kwicara imbere ya sobukwe na nyakobukwe ugatongana mu muco tugaruke mu muco none yego handi wa muco wacu ako babazaga bamusanze wiwe sinzi aho bamusanga kuko ntabwo yavuze ngo babaga bari iwabo cyangwa bagiye kwa iwabo banuze bavuze ati twahoraga mu manza nta kantu yacishijemo none ndibaza se bibaye kuko ari no guterana amagambo namura mu kazi kuko abaramukazi iyo ngo turaziko zibaho bashobora kuyana tubazo ni gute ushobora usanga wenda tuvuge wenda muri mu kazi ntashobotse sibyo ariko se ni gute ashobora gukora ikintu gishobora gutuma ugaragara mu maso yasobukwe na nyokobukwe nk'umuntu batinyutse yego n'umunyamakosa umukobwa yagukoreye amakosa hako hari ibintu ushobora kumetiriza ukavuga ati reka tubaze twemere ko twese twemeze ko uriya mwana yashatswe ari umwana nicyo kintu kiri kumurengera reka tukemeze icyo kintu gifitiye umubare munini pourcentage nini zituma kandi umugabo we ntabwo ari umuntu mutoya umugabo afite amakosa nubwo umugore atari ko yamushinja ariko umugabo afite amakosa na society ifite amakosa n'abana ba muri Kenya ubwo twahita tujya muri ntuza rusange ya Kinyamurenge ibibazo birahari ariko nitugera muri mariage abantu batekereze kabiri uri kumva gufata umuntu urabizi neza ko ari bwo mu kibana in 2 weeks uramusize uragiye ugiye mu cyaro
hari ikintu gishobora kuba uriya mwana ntago namushinja pe, ntago namushinja kuko ntabyo nzi ibyabaye, kuko ntabyavuze. Hari abari kumushinja bakavuga ngo ibiki bariya bari kuvuga amapoints wenda bashobora kuba bazi tudashobora guhakana kandi tudashobora kwemera, kandi uriya mukobwa ntiyayishinja. Ariko ndibaza uburyo umuhungu ashobora gusiga umukobwa cyangwa se umugore we yashatse akagenda, yamara kumva izo saga zose zitangiye kuba bimeze gutyo, akaguma iyo ngiyo, ntagaruke ngo aze kumenya kuri tere ibibundi bintu bimeze gutyo. Reka nguhure nk'akantu, ushobora kuvuga uti uyu munsi ndigiye gushaka ubuzima, ese ndaza guhagarara mu maso y'umugore ntari gushaka amafaranga, ndaba ndi umugabo nyabaki? Aho ngaho umugabo yari right kugenda gushaka ubuzima, ariko kandi ntago ubuzima buruta, ariko kandi icyo yashakiraga amafaranga ni urugo, ni ruyarugo kugira ngo reka nguhe nk'urugero. Ubu ngubu ushobora gufata ino nzu, n'inzu yawe, ugafata inzira ukajya gushaka abasekirite bo kuyirinda, sibyo? None wamara kujya gushaka abasekirite uri muri voyage cyangwa se uri ahantu bagiye kubashaka, umuntu akaguhamagara akakubwira ngo yanzu uri gusha. Wamuga ati muwe muretse nzana abasekirite, mbanze mbona abasekirite, cyangwa wahagaruka ukaza kuzimya. Yes, ni ukuvuga ngo cyari cy'ingenzi rwari urugo kuruta amafaranga. Kuko n'ubundi amafaranga ntago yari kwaza ngo yamarisha iki, kuko icyo agomba kuyakoresha cyari kiri gusenyuka, cyari kiri akose arega n'umusore n'umugabo ashobora kuba atarafite amakuru nyine ibiri kuba. Reka nkubwire impamvu amakuru atarayafite ari nacyo nshinjura mwana, communication ye yari fake. Nuvuga ngo uriya mwana wowe reka kumugendaho, no kuvuga ngo icyo nkubwira cyo, nuvuga ngo communication buriya y'urugo itangirwa ntago umugore ari ugomba gushyiramo imbaraga cyane kuruta umugabo. Hari igihe umugabo ashobora kugusaba amakuru ntuma amakuru ya nyayo, ntuma amakuru ya nyayo, tuvuge nk'urugero. Ariko umugabo yarazi ko umukobwa ashatse ari umwana akiri muto, mufite byose yarabizi ko yari umwana. Ahubwo ushobora kwibaza se uwo mugabo we afite capacity ki yo gutekereza kuri urwo rwego, bamenye ngo se eske iri responsabilité ngomba kwifata, ese ndabizi ko nashatse umwana utangana n'abandi utari ku kigero gishitse cyo kuba shobora no kuvuga ngo hari amakosa amwe agomba gutorera nk'umugabo avuga ati indacyarimo ndwana nado ni imyaka ye, none wiwe akamuprotectinga nk'umugabo. Ari nabyo umugabo ari kuzira, ari nawe uyu munsi nshobora kugenda ngiye nkamushinja, nkamubwira nti rero ntago uhagaze mu cyuwa nk'umugabo. Hanyuma nyirabukwe iwe agafuha, nyirabukwe arafuhira iki? Arafuhira umwana we, umuhungu we. Arabona yashingiye akabase uyu mukazana none aje kudukoza isoni, ibi nari gukora ibintu biri kuba tuzabivuga. Agahamagara umuhungu we akamubwira tugomba kwitwara uko nuko. Umuhungu we none byaba ubwo byo byose amubwiza ukuri, akamubwira idonido, akamubwira kimwe cyose. Umuhungu we agahita cyaginga, ari tata agahita cyaginga, donc we agahita yemera ibyo abwiwe, agahita shakisha uburakari cyangwa se agahita afata imyanzuro, agahita atekereza nyine ko ibiri kuba koko ari ukuri. Ntahita atekereza eske ibiri kuba nta ruhare naba mbifitemo, ese isi absence yanjye, ese ibiri kuba ntibiri gutegwa uko ntahari. Kuko sintekereza ko nizo visite ngo abagabo ngo nabande ngo bari bamushinja ngo bazaga iwe ngo bakagira gute, sintekereza ko byari kuba umugabo wahari. Ya ntibyari kuba. Ni ukuvuga ngo niyo absence yiwe yabaye, habaye absence y'umugabo, habaye absence y'umugabo. Nuko kubura kwe communication nayo, communication y'umukobwa aho kumuha amakuru ya nyayo biri kumubaho, agomba kubi afata cyakini na cyakini nayo cyumuco cyakini cyane kiri kutwica. Aravuga ati nzavuga data bukwe, nzabivuga ko ndyamana na data bukwe, ko ndyamana na data bukwe, ibyo bintu nzabibwira nde? Yatinye iryo jambo ryo gusoma, nabibwira mabukwe se, nawe ndahamagara papa se, ndabwira mama, bazabyumva, bizavugwa. Muri uko kuri ko kubiprotectinga hari ibindi biri kuba, ari nabyo ndi kwibaza uyu munsi afiteho igisubizo cyo kwibaza eske niba yarafatwaga ku ngufu na sebukwe, ese ariko inyuma bakamushinja ko yari abandi bagabo bazaga iwe, ese koko nta bandi bazaga? Uri kumva hari n'ikibazo gikomeye. Iyo umuntu ari gukora analyse kuri icyo kintu,
ureba umuntu pasite yiwe ahashize ubundi hasebukwe hameze gute, aho umukobwa hameze gute. Mbese icyo kintu iyo ugiye kugira ngo urebe nonaha uko hari imyitwarire n'imyifatire, koko se sebukwe niba ashinjwa gufata umukazana ku ngufu cyangwa se niba ashinjwa kuryamana n'umukazana wiwe, si wo wa mbere ubikoze. wavuze ngo ibyo bintu ntibisanzwe birashwe, urumva umuco wacu, ariko ikibazo nta muntu ushobora kubika tubivuge neza. Ntabwo ari ibintu bisanzwe nk'ibintu byemewe, ego ni ingeso ibaho hantu ba muri abo bantu bajya babikora, ahubwo bakabirenzaho bakabitwikira. nta muntu ugomba kubivuga, nta muntu ugomba kubivuga. Uzavuga so ubukwe, uzabivugahe, bizavugwahe, wanabibwira wanagenda kuzo no kwibwira ati cira hasi. Ibyo bintu ntabwo bibaho, ahubwo bakicara wa muntu wabikoze bagenda bakamuhana. Iyo yaba ari uwikosora akikosora bigashira, ariko no kuvuga ngo ingeso ntibigize. n'ahandi hantu warebera ukavuga ati wenda ahashizeho umuntu, ugiye kugereranya banza ukareba ahashizeho umuntu. Umukobwa mbere yuko ashakwa yari muntu ki muri sosiyete? Ese koko yari ikirara? Yari umwana udashobotse? Umuhungu yamushatse azi ko wenda umukobwa afite utugeso runaka, wenda akabyirenza akavuga ati nagira mu rugo azabira gutyo. Ako kantu umukobwa ubwo yari ikirara. Ibyo ntabwo twabihagarara uyu munsi, kuko abamushinja ni indi kote. Abaza ahahise he nge ndibaza ko hatari habi, kubera ko harawe ni nayo mpamvu uyu munsi nkimuhagazeho. Ntabwo hari habi, sibyo? Kubera icyo uvuga ngo ntihari habi? Ntabwo hari habi, kubera ko iyo aza kuba hari habi, uriya mugabo ntabwo yari kuba yaramushatse ngo amute muri buriya buryo muri aya mezi angahe. Mbese umukobwa ntiyigeze uburara kuko yaba ari ikirara. Abaye yari ikirara, umugabo we yari kubyumva, akavuga ati reka wa mugani, reka nsome wenda urwo nishigishiye. Ariko kubera ko atexpectinga ko umugore yakora ibyo bintu, niyo mpamvu yabaye shoke, ahita afata imyanzuro yo gusenya, yo trouble nyine, yo gukora ibintu bidakwiriye. Ari naho habaye ikibazo gikomeye cyane, kuko uriya muhungu bino bintu birimo ibintu byinshi cyane. Hari amakosa y'umugabo we, hari amakosa ya sebukwe na nyirabukwe, hari amakosa ye bwite, hari amakosa ya sosiyete, hari n'amakosa y'iwabo avuka. Ariko yo amakosa y'iwabo avuka turaza kuyajyamo nyuma, kuko yo aza bagombaga kuba kubizamo muri case neza umwana amaze gusohoka mu nzu. Ariko nshobora kwibaza uriya mugabo wagiye mu cyaro agakomeza yoherezwa amakuru umugore wawe ari muri akagumiyo, nyuma akaza kuza asohora umugore mu nzu. Aho hari n'ikibazo gikomeye cyane. Umuntu ngo yamusoye saa 6 z'ijoro, aramubwira ngo sohoka ugende. Umwana arasohoka, batari baherukanye. Wibaze ko ntibigeze banararana. Yaraje arara iwabo, aza kuwa gatandatu, araza aramusohora, aragenda, arataha. Naramwe ati sohoka saa 6 z'ijoro. Umuntu batari baherukanye, ntibigeze banicara ngo bagane bavuga ati ibi bintu byagenze gute. Yes. Ubwo kuvuga ngo ahubwo ngende kumva umuhungu ari kugenda ugira amakosa menshi cyane. Umuhungu arayafite nubwo batari kumuvuga, ariko niwe nyiri makosa. Ahubwo niwe nyiri makosa yose, niwe gusenya urugo, niwe nyiri makosa yose. Ni nawe ugomba ubundi gufata iyi ntuza yose akayishira ku mutwe. Kuko ushobora gushinja sebukwe, reka wenda uriya mugabo wenda muvuge muri uno buryo, ashobora kuba yarabikoze nkuko asanzwe wenda nkuko bamuvuga nkuko asanzwe abikora. Kuko nabonye muri commentaire abantu ngo bamuzi ngo kiba ku Kigali cy'imisagara, njye nsoma commentaire cyane burangiye YouTube ikintu nirukankira commentaire kurusha ibintu byinshi. Urazi ziguha ishusho y'ikiganiro, ugenda ubona nko muri commentaire ato mugabo rwose turamuzi. Kuko ukabona nk'umuranditsi icyo kintu, undi ati ni ibintu bisanzwe, iryo zina tujya turyumva. Nkuko ari n'umukobwa wakoze ikiganiro aravuga ngo yarazi izina ngo ariko atazi umuntu. Bivuga ati wenda iyo ngeso tuvuge ko ayizwiho arayisangana. Okay, tukomeze. Ibyo bintu bishobora gutuma uriya mugabo asanzwe abikora, ariko ukibaza eske kubera ko ari we byabayeho, kuki none ibo bitabaye covered, kuki bitabaye covered, ari naho haza faiblesse zande z'umugabo w'umuhungu we. Sibyo? Umuhungu yakoze ikosa rimwe rimeze gute yo kudafata responsibility.
yo kudafata in charge inshingano z'urugo rwe n'amakosa ari kuba we ngo adefend umugore we buri iteka ngo bameshe ni ukuvuga ngo umugore wawe ntazaba adakosa kandi abazamushinja ni abantu bawe nujya ku ruhande rutari urw'umugore wawe uzaba uri kwisenya kabone nubwo yaba ari mu mafuti uriya mugabo afite 90% yo kwisenyera urugo kuko ntabwo yigeze yumva ko ibyo bintu binuka gutyo yumve ko yabyikorera abanza bitware neza kuko uyu munsi biri kumushira muri risk ari nayo mpamvu byabaye ikibazo kuko siwe muntu wa mbere usenye simenshi ntibasenya se cyane gusenya siwe umukobwa wa mbere wahukanye siwe umukobwa wa mbere sebukwe aryamanye nawe we ni ibintu bisanzwe ariko kuki byakoze ku mitima y'abantu cyane uri kumva yego wenda byavuze byageze ahantu henshi wa mugani kuki byakoze ku mitima y'abantu cyane bisa nka biri surprise nuko byagiye hanze bisanzwe bikorwa abantu baka ni ukuvuga ngo habaye donc icyabaye habaye ikintu kidasanzwe ikidasanzwe ni iki ni ukuvuga kikajya ku social media bavandimwe rero ubu bintu byarahindutse ubu ngubu umuntu asigaye ko ubu ngubu tuvuge ubwoko abana b'abanyamurenge cyangwa abakobwa cyangwa abahungu ni abantu bagiye bakurira mu cyaro mu myaka runaka bari bafite ahantu ho kuvugira ariko ubu ngubu buri muntu wese bashoboraga no kuba bahabona babivugira ahubwo ntibari bafite ubwo bushobozi bwo kuba babivuga iyo mentalite nawe yari barimo iyo mentalite nawe yari barimo yo kuvuga ngo bagomba kubihisha kuko nabo niko bari bazi bumvaga ari cyo cyiza ibyo barengeraga icyo gihe bumvaga ari byo biri priorite kurusha ibyo uyu munsi biri kuba kuko sinekereza ko uriya mwana guhishira sebukwe atari uko yarababaye ahubwo nabo nako kantu kamusunikaga nyine katuma akomeza guceceka noneho bigera ku rwego uyu munsi atakibasha kubisporta icya kabiri byamushize mu ngaruka icya kabiri cya gatatu baramwangaje uri kumva icyo iwe ya protectingaga urugo rwe n'aya mazina yabo arwana kuri famille yashatswemo nibo noneho bafashe ibuye bararimutera bashatse bamutaye hanze ruvuga ngo icyo yarengeraga abonye ntaga kigifite ni niyo mpamvu nawe yabashije gutinyuka aravuga ati ubundi ndi kurengera iki dayere numvisha n'amakuru kuri amutipe nawe yashatse n'undi mugore yashatse n'undi mugore ubu saa cyari kurengera iki aratinyise ngo no mu Rwanda ahantu bita nko mu Gatsata sinzi ngo muri zo karitsiye ngo nihatuye bamushake bamudushakire uwo muvandimwe aduha amakuru ya nyayo tumugaye ariko kandi anafata responsibility ntacyo agisama nta nicyo aje kurengera ahubwo umubyeyi uri kuvugwa mishe n'ubu ngubu hari ibintu bimwe biba ukibaza si ari nk'umubyeyi wawe biri kubaho wakumva umeze ute kuko urumva nk'iki cyo gushinjwa ku ngufu ngiye bakambwira ngo ni papa wabikoze cyangwa bakavuga ati ni ngewe nahitamo kuba njya kuba papa yego nkurikije imyumvire yanjye kuko kumva papa ari wakoze ibyo bintu ngiye binteye isoni cyane kuruta uko ari ngiye babishinja uri kumva icyo kintu ari na mpamvu tugowe cyane na societe yacu nta muntu mukuru ukora ikosa nicyo kibazo cyabaye muri societe yacu uravuga akantu ujya utinyuka abantu bakuru ukavuga onkre yaravuze so wanyu yaravuze uramushubije ibyo bintu biragenda bikadutsikamira bigatuma bwa burenganzira na kwa gutinya gukomeza gutuma ba bantu bakomeza gukora amakosa kubera ko ari abantu bakuru bagakomeza kuyatinyuka ariko aramutse azi neza ko icyo ashobora gukora hari umuntu ushobora kumufesinga akamubwira ngo ibyo bintu atashye yazajya kubikora yatekereje kabiri societe turemeranya ko twese ko yanduye societe yaranduye ikintu cyanduyeho ni icyo kintu warukomajeho kumva ko nta muntu mukuru ukosa kumva ko nta muntu ufite poste runaka nta mupasteri ukosa kumva ko nta muntu ufite ranka runaka urumva hari tuvuge nko ku rugero uriya mu papa ni umushumba wenda baza no kutubabarira
ntago turi kumuvuga muri title ya gipastor, turi kuvuga nka family data bukwe. Ariko no ku gipastor tugomba kukigeraho, gipastor buriya tugomba kujya tubyitondera sometimes, nacyo tugomba kugikomozaho. Oya, izo mpamvu zitabivuga ngiye mu myemerere yanjye n'imyizerere yanjye n'ukuntu nemera. Nta mupastor wagombye kuba, sinakagombye kuveba gutinyuka umukozi w'Imana ngo mvuge ko niboneye cyangwa se mucira urubanza mu kotinga uburyo runaka, kumukotinga uburyo niboneye ntabwo uko mbyemera, ntabwo nshobora kubitinyuka ngo mbikore. Nge ndi kubivuga muri context ya sebukwe na nyirabukwe n'umwana mukaza. Gutanga view yanjye ku gipastor rero, ku gipastor uze ngenda generalize, ntabwo mutunga urutoki, ngenda generalize. Turakora n'ubundi turakora general, nda generalize. Mu pastor yagombye kuba bimeze ati ari nacyo uriya mwana uriya muhungu yararebye uyu munsi aravuga ati kuki ariko nayimbuze kuki atafashe izo risk a protecting umugabo we, wenda na protecting ese. Ako sibyo bintu bizahoraho na ryari, ko ibyo bintu bibaye imyaka myinshi kubizi muri society, kuko nubundi icyo yakoze ya protecting ese gusa. Sebukwe ise umuhungu, ndavuga umuhungu ya protecting ese gusa, ariko nigeze protecting ya protect sebukwe nyamara ho gato. Umukobwa we udukurikije ibyo yavuze yarabarinze bose. Aha ni kosa ngiye mushinje n'uyu munsi uriya mwana ndamutse mpuye nawe, ni communication y'ipua yiwe n'umugabo we. Yamuhaga amakuru atariyo. Yego, hari abantu bavuze ngo baje kumukomangira, baravuga ngo bari kumushinja ko ari kumwe n'abandi bagabo, akavuga ko yari kumwe na sebukwe icyo gihe. Afata telefone yanga kumubwira ko akingurira abo baramuwe bari baje kumukomangira. Umugabo we aramuhamagara inshuro ngo 20, mu inshuro ziga muri 20, yanga kumwitaba. Buracya ageza mu gitondo. Ninde wari ufite ikosa aho ngaho? Ikosa n'umukobwa. None wenda tuvuge ko telefone bari bayimwatse, reka tubyibwe, nta muntu waguhamagara inshuro 20 ari umugabo wawe, reka tubye expecting gutyo. Simbitekereza, kuko ntago ni kuvuga ngo simbiteke ikosa reka nshinje uriya mwana, ntago muzi, yego, kandi simushiki wanjye, kandi sindefanda umuvandimwe muri Kristo Yesu. Kuki impamvu atitabye telefone ni impamvu atitabye telefone, nabara bakavuga ko ni nayo mpamvu imushirisha mu makosa, ariko ari kwidefanda akavuga ngo ni sebukwe yamubujije kuyifata. Yego, kandi so kumuje ikintu mu muco burinde ko kwikora. Oya, hariyaga iyo bageze mu buriri ntaga kwiri sobukwe bro, ntaga kwiri sobukwe mu buriri abarisheri wawe sobukwe bagutinyutse. Ari naho naza kwibaza naho, ese bundi uriya mugabo yatinyutse gutura mwana mu byumweru 2, ari naho umushinja uriya mukobwa, maybe ko nawe atari shasha mu kuntu. Oya, aho ndi kugarura uriya mwana yerekanye fact ko yageze muri ya rugo akiri umukobwa, yabivuze mu buryo bwose, abantu bose bari mubajije, ari uriya muhungu yamubajije n'uriya mukobwa yamubajije, kandi yabivuga gashize amana, yabivugaga ngo nta muntu ujya wivuga ngo yihamye, ariko umugabo we arabizi neza ko nageze muri uru rugo, naje muri uru rugo nkiri umukobwa. Icyo gisubizo ni umugabo w'ikizi gusa. Yego, tugisimbuke gutyo, kandi ntawe uje kumubwira ati byagenze gute ketse uriya mugabo aje kubihamya cyangwa akamubeshera, yazana akanabihakana, sibyo? Icyo tubifate ko ni na mpamvu ati reka tubifate ko yaje akiri umukobwa pure, ageze mu rugo in 2 weeks, sebukwe aramutinyutse. Ako kantu ugomba kugatekereza, kuko ikintu cya sebukwe n'umukazana ngiye ndi kubishishiraho. Ubwo nituvuga ko sebukwe yamutinyutse, turahita dufata background ya sebukwe. Ubwo background ya sebukwe ni umugabo. Ubundi ikintu umuntu agomba kucyita, ni umugabo. Reka tube turetse icyo, yahise umuntu. Oya, tube turetse icyo, ni umugabo, ariko ni umugabo w'imfura. Sebukwe agomba kuba ari umuntu w'igitinyiro, ni umugabo w'imfura. Uyu n'ubusanzwe ni umuntu uzwi, ni umuntu ufite izina, niyo title umuvuga y'ubupasiteri, ni umuntu utinyitse. Ngo azabwiriza ngo nta muntu uzukora, ni umuntu utinyitse, ngo yabwirije ngo nta n'umuntu ngo kwa kundi bahereza nk'umuvuga butumwa wa mbere ngo wa kabiri, ngo iyo uzaga akabo wa mbere ngo wa kabiri ngo uzaba birangiye, ngo ibyo zavuze ngo nta kindi cyo kongeraho. Ni ukuvuga ngo icyatumye sebukwe amutinyuka, icyo cyubahiro afite, ahita yumva yakimanura neza akakishyira hasi. Reka nkwereke, uriya uri umuntu w'umugabo, umugabo mukuru, ushobora guhura n'undi mukobwa mugahura ukamutinyuka, kuko
kuko ntacyo akugomba cyangwa se umugomba kuko n'ubundi nibwo yakugaya ntacyo bimubwiye murahuriraho birangiriraho nta nubwo musanga muziranye ariko so ubukwe mukubitana umunsi papa w'umugabo bari wawe baturanye papa w'umugabo wawe noneho ukibaza eske nubwo yaba ari umugabo udasanzwe ukora biriya bintu bidasanzwe w'ikihebe mvuge gutyo umukazana mu byumweru bibiri agahita atinyuka ubwoba bugashira ndabivuga mu buryo bibiri icya mbere ushobora kuba ari umukobwa wamuhaye urwaho ari nako kakana navuze mbere ndavuga kubera iki umwana ashobora kwicara imbere ya sebukwe na nyirabukwe agaterana amagambo na muramukazi we kiriya kintu kigaragaza immature. Ninde wabaga watangije iyo ntambara kugira ngo tuvuge ko ari muramukazi we twe kubishira kuri mukobwa tuvuge ko ari muramukazi we mushotoraga bicaranaga gusa bagiye guterana amagambo ibyo byose bagiranaga ibibazo bakicara muri salo bagacimanza baje gukikemura none bikaba ngombwa ko umwe asubiza bagatonga hagomba kuba intoza hagomba kuba clear nabyo iyo abantu bakemure intoza ikintu bita intonganya niki twicaye hano hari ikintu tutari kumvikanaho wavuga ngasubiza nkavuga uko bimeze ntago ari guterana amagambo kandi ntago bashobora kuba bivuze mu buryo butari bwiza no kuvuga ngo nimba harabaga biganira niwe babyivugiye twaratonganaga tugaterana byabaga ari umunsi ku munsi ngo twagiye ku rusengero ngo namureba ngo akaza kuvuga ngo namurebye nabi ngo yamurebye mu rusengero ibavemo mu kuzenga ngo bagiye kurengwa akamureba mu maso ngo bikaba ikibazo ari ikintu cyambabaje noneho numva giteye nk'agahinda umukobwa yavuze ngo hari umunsi ngo barananye na sebukwe ngo buke mu gitondo ajya kumusemurira urumva ko kantu banza wumve ni ibintu byari byarabaye bibaho kuvuga ngo ni niyo mpamvu ntari kuvuga ko ari ku ngufiyo umve neza kuryamana n'umuntu udakwiye kuryamana nawe ukamuprovoka atabishaka ukamufosinga akarwana kugeza umunesheje ni gake cyane cyane nk'umuntu mukuru w'imyaka 19 na sebukwe yego sebukwe ashobora kuba yamurusha imbaraga akabwo ariko ari umuntu koko utazi donc ari umuntu koko udashaka gukora ikintu ntago yamufata ku ngufu ngo abikore igikorwa kirangize atamwihoreye hari igihe umuntu ashobora kubikora cyane cyane nko muri uwo muco yabivuze ashobora kuba yaramutinya ibintu igihe cyose umukobwa abikoze ashobora kuba yaramutinya yari impamvu yo gutinya akamutinya akavuga se ndavuze induru vuge ngo data bukwe angize gute nzanyura yego bashobora kuntabara bikaza bikaba ese urugo nzarubamo ahubwo nicyo ngicyo avuga ubundi umukobwa ikintu cyose yakoraga yarengeraga n'ugo rwe akumva ko aho ngaho niho ndi kugenda mugarukira ariko kandi ataragombye kubyihanganira kuko n'ubundi uyu munsi arurimo se n'ubundi barusenye kandi abarusenye niba abandi ya protectingaga vomiye ko yagombaga kugira gute yagomba kwirwana mu mbaraga zose afite akabikora icya kabiri yazaga yabikoze inshuro itari imwe itarebye bavuze inshuro 3 urukumva inshuro ya mbere ishobora kuba yaramutunguye iya kabiri ikagereza kumutungura iya gatatu sinzi ko nayo yagenze nkuko yagenze ubushize icya kabiri ni gute yabonaga sebukwe yigomeza kwitora tozi we burana sebukwe nawe tugomba kumutekerezaho kabiri kuko we yazaga kurya mu nzu y'umukazana asaza urugo rwe gute ni gute umundi usobukwe aza kwicara n'umukazana gusa na muhungu wadahari yego n'umwana we sibyo kandi tuvuge n'umuco wa Kinyamurenge siwe munyamurenge wenyine kandi siwe mubyeyi wenyine ni gute ushobora kuza ukicara mu nzu n'umukazana wawe gusa sinzi wenda abantu bazadufashe ushobora gutinyuka ushobora kuza gusura abana kwa batinde kanje kureba umwana w'umwana wawe cyangwa se umugore w'umwana wanjye nk'umubyeyi ukazuka ukakomanga ko bati mwiriwe mute mwaramutse mute mumeze gute uhagaze nk'umubyeyi ugasohoka agenda sibyo ariko se ni gute ushobora kuza ukicara agateka ukarya ukarara urumva ubwo bupfura ukarya umunsi wa mbere ukarya umunsi wa kabiri urugo rwawe ruri muri metero 2 ufite y'umugore ufite n'abana bakuru afite abana bakuru kuba mukuru wese byose cyo tukimo kutubaza kuko n'umukazana we
akweme nukuri ko uri kumva byarabaye ibyo bintu ni ibintu bidasanzwe kuri uwo muntu ibyo byonyine ni icyaha ibyo bintu byari bisanzwe ngewe ku bwanjye mu muco kuva ruguru ibyo byari bisanzwe wenda ko sebukwe aje mu nzu y'umukazana akaja kurya oya iwe si umuco urimo kujya mu mukazana gute okay sorry narengeze ngo wega wavuye ruguru ugiye ko kubombora ndagira ngo oya twabaye muri ntuti muke ni muri twigwane hoya twebwe twageze njye nageze mu Rwanda guhera nasare nibura namenye ubwenge mba mu Rwanda wize nasare narayize pole sana narayize urumva nasare reka nkubwire ikintu kimwe njyewe ababyeyi ndabafite n'abasogokuru narababonye n'abakaka n'abandi n'abahita bafite mu miryango namuze yazi iwacu akaza mu rugo ariko arahakunda akaza akareba abana akatureba twese ariko abayicaye nk'umuntu waje iwe mu bana be ntabwo aba yaje nk'umuntu waje kureba umujama we hari inyifato na context agomba kwicarana no mu ntebe akaba azi ko hari ibintu nawe ubwe aba agomba kwiprotectinga ntagomba kuvogera ngo anyura hangaje mu byumba yigoye mu koridoro akubitane sintegeza ko mu banyamurenge ibyo bintu bashobora kubitinyuka sibyo none akaba azi neza ko ntahari icyo kintu gishobora kuza kicara no mukazana akiza gatorera kuva mu amasaha runaka ahageza nimugwa agahamagara umugore we ngo arigiye mu masengesho icyo ni iki ni ukuvuga ngo uriya mugabo yarasanzwe afite iyo ngeso ariko kandi n'umuco we ukenye cyane wari warakakaye tubivuga selo nuko turi kubona kino kibazo ntawo yari afite ari umuntu nimba byonyine no kuzukicara no mukazana gusa mukicara mu nzu mwenyine nacyo ni icyaha selo n'imyumvire yawe mu muco wacu kwicara no mukazana biteye isoni si umuntu wo kugendana mu muhanda si umuntu wo kuza mu kiringe uko mwiboneye ni umuntu w'icyubahiro umugomba icyubahiro nakugomba icyubahiro si umuntu ugomba kuvogerana uko mwiboneye tuvuge ugiye nko muri company uri umukozi mushasha baragoyerise umukozi mushasha ukigera muri company ugahita utinyuka kwinjira muri office ya CEO ukajya gutora amakaramu cyangwa ugafata y'amazi cyangwa ugafata y'iki ukavogera amabiro y'abayobozi uko wiboneye umukozi mushasha oya nubwo abo umaze nko kumenyera aho tuvuga umaze y'amezi abiri oya hari gushobora kuba waramenyera umazemo imyaka ukabuziranye na CEO kubyo bitakugora cyane kwinjira muri office ariko se mushya kandi kugira ngo ugere kuri CEO hari izindi nzego oya mukore muri building imwe gutya mwese afite office ye aranakorera namwe mukorera handi ushobora kugenda ukamusuhuza ukagira gute ariko sintegeza kwa bitinya kuko biboneye sibyo ari nacyo nshobora kubihuza ese ni gute sebukwe cyangwa se umukobwa we yatinyutse ari naho hano ndi kugenda ngaruka ku mwana nkamubabarira kubera ko yari umwana icyambere umuco wa Kinyamurenge ntawazi yavuze ko yavukiye muri Kongo ruguru yaje mu Rwanda afite siza ni ukuvuga ngo ibyo bintu ashobora kuba atabizi ese data bukwe n'amabukwe ni bantu kuri njyewe kuko hari abakobwa bamushinjaga ibintu ngo yaza ngo yambaye utuntu ngo robe de nuit ngo akaza imbere se bukwe ngo gateka icyo gita kikwereka mentally donc imyumvire n'urwego rw'imitekerereze y'umwana sibyo ari nabyo byahaye urwaho sebukwe kumutinyuka ntago je nabifata nk'ibintu byamuhaye urwaho no kuvuga ngo nyine baza bumve ntago ndi kuvuga ngo ndi kudefend no mugabo ntago ndi kumudefend ubyumve neza ushobora gusanga kubera faiblesse y'umwana afite no kudasobanurwa no kutamenya ukamubikira muri ako kantu ubone ugahita utangira kumugira inshuti mugaciringa ntubuke bayisebukwe ugahita uba muramuwe ukava kuri muramuwe ukahumuwe urumva uko guciringa niko kwatumye agira confidence zo kuba yatinyuka akamubwira icyo abonye cyose ari naho umukobwa yaza kuba ari umuntu mukuru
ugerageza kwanariza ngo amenye ske data bukwe ni muntu ki ngewe ndinde yari kumuprotecting akavuga ati haraho data bukwe atarenga nanjye haraho ntarenga sibyo ni ukuvuga ngo bya biganiro bagirana kuko iyo ushaka kwima umuntu nuko hari ahantu yavuze ngo sebukwe ngo yigeze kumubwira ngo uburyo ari mwiza ngo umukobwa mwiza ngo uteye neza ngo nabyarira umwana ngo azabyara umwana mwiza amubyara na sebukwe cyane umuhungu sebukwe muhungu gute sebukwe ni ukuvuga ngo ibyo biganiro wibaza ibiganiro byabanjirije ibyo ni ukuvuga ngo hari uruhare rwe rurimo rwa sebukwe rw'umukobwa yego rw'iyo communication ngo kuba hari ibintu bagiranaga atigeze yirinda nk'umukobwa wasanze sebukwe w'ikirura akananirwa kwimetiriza n'umukobwa akananirwa kumwirinda ngo namuprotecting noneho amuha space yo kumwisanzuraho iyo space yaza kuyimwima yaba mu biganiro yaba uko kwicarana mu nzu ahanga ushobora kwibaza ko base nakwima data bwe kwinjira mu nzu gute sibyo se cyane nabimwima gute icyambere nje nari kumubwira ati nari guhamagara umugabo kuko yatangiye ibyo bintu nari guhamagara umugabo ati muze rero asigaye aza kandi ndi kubona ibintu turi kuvugana ibintu ari kuvuga simbizi kandi yaje kwerekana ko yigeze gufata chat yakoranye na sebukwe azohereza umugabo we simbizi yavuze ngo yigeze hari SMS yigeze kwereka umugabo wiwe ari nayo mpamvu umugabo we tugomba kumugarura amakosa 100%. Umugabo we afite yose naye urumva kuvuga ngo uriya mwana kubera ko ari ikibazo cyabayeho afite amakosa ye ariko ari ku mwanya wa gatatu. Umugabo afite ya mbere famille ashatswamo ya kabiri umukobwa ku mwanya wa gatatu byo turi kumwe sibyo umukobwa afite amakosa ye ariko umugabo nubwo abantu batari kumuvuga batari kumutera amabuye ariko niwe nyiri abayazana niwe nyiri ikibazo cyose ari nacyo kibazo societe ifite uyu munsi kuko siyo kese yonyine uri kumva ujya wumva abantu benshi bavuga ngo umuntu agenda kubita mu cyara imyaka ingahe iminsi ingana guke bakaruka gasanga umugore yarabyaye hoya na ruguru ngo umuntu begezeje nimba ari ku masomo agasanga umugore yarabyaye kandi ibyo byose bakagenda bakagerote bakabitwikira rero ubu ngubu biriya ni uburwayi bwishe societe byo kudaha value urushako rw'abantu urushako ni ikintu nabyita ni nka destiny navuga ngo umuntu aba arimo ikintu cyose wakora uyu munsi gishobora guhumanya cyangwa kwangiza urushako rwawe nta kindi busigaje usibye ubugingo gusa urushako rwapfuye icyo busigaje gupfusha ni ubugingo kuzarimbuka naho ibindi byose icyo wageraho cyose icyo watunga cyose icyo wakakivinga cyose urushako rwari rwarapfuye ibyo byose ni amawuwa bambitse intumbi donc ni indabo zisa neza umwanya muto oya ni indabo ziri hejuru bashize ku muntu wapfuye uri kumva ariko twebwe tubifata nk'ibintu bisanzwe kuvuga ati nasize umugore kuri runaka yamusize runaka nawe yaragiye cyarabaye ese ko byageze gute runaka nawe yagiye mu cyaro yagiye gushaka ubuzima ariko ntumenye ko ubwo buzima uri gushaka uri kubushakira urwo rugo ubwo rugo uri kwirengagiza gutyo nibwo rw'ingenzi ari nabyo mpamvu abantu benshi bagomba kubyitondera ukajya ugenda uvuga uti isaha n'isaha kubera ko ngiye mu cyaro hari bombe ishobora guturika iwanjye umuhungu arashinjwa ko yagiye mu cyaro kandi yari afite impamvu zimujyanye koko zo gushaka ubuzima ariko izo mpamvu yirengagiza ko ikintu cyose ari gukorera ari urugo kugira ngo abone providinga nk'umuntu w'umugabo agera iterambere ry'umuryango noneho ariko hagije kugaragara ko umukobwa mu byo yagaragazaga no muri commentaire byagaragara nuko umukobwa aririye umusore ari mu cyaro umuhungu yamweretse chat ziwe nasi ari we sebukwe umukobwa umuhungu rero ntabwo yabyemeraga noneho ahubwo reka mubwire ukuntu yabyirengagije nimba ataranabyemeraga gute se atabyemeraga none kujya none bitahise bimuzana direct ngo aze kwicara mu rugo icare kuri tele atahuze ese koko ibi bintu biri kuba hano nibyo araza avuye mu cyaro ahita agenda direct ajya hehe
iwabo, ahita yitira iwabo, ntiyaza. Umuntu bamaranye nimba ari amezi 2 batabonana, ni gute uza ari umugore wawe ntimubonanye uhitira iwanyu, uraje burakeye, uraje uhise umubwira ngo mukoze inama na famille muramusoye saa 6. ni ukuvuga ngo bivuze rero ko umuhungu uko bimeze kose ni ya makosa nyine n'ubundi akiri kuri wa mugabo. Amakosa ni ukuvuga ngo umuhungu, ngiye kuvuga bino bintu nemeza kuri kiriya kintu cyabaye, uriya mugabo yafashe umukazana ku ngufu, ngiye kubivuga cyo njyemeza kugira ngo mbone uko nshinja uriya muhungu ikosa. Uriya muhungu agomba gufata responsabilité z'ibi bintu byose, kuko ikintu cya mbere hamwe hari utuntu dukunze kuba tw'abahungu bamwe na bamwe, abahungu babanyina, abahungu babanyina abahungu babanyina nabigusobanurira muri ubu buryo. Umuhungu utega amatwi nyina cyane, so buri ababyeyi ni abantu beza kandi badukunda, batwifuriza ibyiza n'iterambere cyane cyane nk'umubyeyi w'umumama ku muhungu we aba ari umuntu cyane uri in touch. Ariko hakaba n'abandi bahungu babanyina, ni ukuvuga ngo nta bwenge bundi agira, nta wundi muntu muzima ugira ibitekerezo usibye nyina. Icyo agomba gukora ntiyagomba kuvuga ngo agusuzugura nyina cyangwa se yirengagiza ibyo nyina yamubwiye, ahubwo yagomba kubanza kureba ese ko byabaye koko kandi ari ukuri, ese niki ngomba gukora. Ntiyaza ngo neza aze muri we yikorere analyse ze, abanza afate bya bintu abikamura, abanza birebe neza, abanza ega hari n'igihe ushobora gusanga uriya mukobwa wenda yaramuhaga n'amakuru atariyo, bigatuma umuhungu akamurakarira. Yakumva ukuri ari guhabwa na famille yiwe, bigatuma amakosa menshi ashira ku mukobwa cyangwa se ku mugore we. Ibyo yagombaga kumva ubwo buribwe, ariko ko n'ubundi akimetiriza, akavuga ati n'ubundi ni ibyanjye, reka ntahe ngende ndebe umugore wanjye, mubaze koko ese bino bintu ni ibiki, mbere yuko ajya kurebana nyina. Kuko byonyine no kumva ngo umutipe yatashe yavuye mu cyaro, yaje ntiyarara mu rugo rwe, ajya kurara iwabo, burakeye burije, aje nijoro, agiye kwa mubyara we, baraganiriye, aje sanga za 4 z'ijoro, baraganiriye, asohoye umugore mu nzu saa 6 z'ijoro. Ni ikigaragaza ahubwo nta n'ubumuntu bafite rwose, ni ikigaragaza nimba koko byarabaye gutyo, ni uko byagenze. Nta batari mu mukobwa yavuze, nta muntu wasora undi muntu muzima saa 6 z'ijoro ngo umugore. Banza wumve, banze twumve ibintu bibiri. Buriya Michel ufite umudamu, ubu mushwanye, amakosa ashobora gukora mu mezi 2 mu bana, n'amakosa ashobora gukora nyuma y'imyaka 10 mu bana, agakora ikosa rimwe muri ibyo. Ushobora kwimetiriza mu mezi 2 kuvuga ati reka maze mbigire gucya hatagira ikintu kivugwa, kubera ko uracyari urugo rushya, turacyari abashyitsi, turacyari abantu babageni, reka ngira ibyo nirengagiza nihangane, ngira ibyo nirengagiza nihangane kugira ngo ndengere ibintu runaka. Ariko hari indi ashobora kugukorera nyuma y'imyaka 10, ugahita umuhana, ugahita umuhana rwose utiriwe utinda kubintu, kuko amaso menshi ari kuba bashobora kuba bakiguhanza amaso. Kuko impamvu bino bintu none se ntihari abantu basenye, barabuzuye, kuki tutabamenye? Ariko kuki umwana we asenye ugahita tubimenya, bigahita bivuga aho ganta asenye ubu nyine amaze imyaka inasenye, byari bizwi, yaratarabizana kuri social media. Ariko ino nkuru muri Kenya nk'abantu bamuye muri Kenya bari babizi. No kwibaza ku mpande zose, ni iyo case ibaye gutyo, buri muntu yabona ubutabera gute? Noneho urengana akarenganurwa, urenganya akabiryozwa, kuko nicyo bita ubutabera, nicyo kintu cyiza. Ngewe ndavuga muri context y'ukuri numvishe, ntago ndi buje kuvuga kuri kote y'umugabo ntaramwumva, yego, kuko wasanga nta n'ubutabera akeneye, ahubwo icyaha kimuhama. Ndavuga nk'umuntu uri kwemeza ikosa ryabaye, none mvuge nese uyu mwana yabona ubutabera gute? Icyambere bari abantu bari muri Kenya ni impunzi, ntagara bene igihugu, ariko buriya UN se ntibifite urwego rw'intuza, bo simbizi ibintu by'impunzi n'ibikenewe uburenganzira bw'abantu, ntabwo mbizi naho batabariza. Ariko ntekereza ko ubwo reka duhamagara human right ku isi yose ize ishaka igisubizo cyawe. Ntekereza ko ubutabera babubona, ubutabera bwo babubona kuko bari mu gihugu gifite amategeko.
kandi izo mpunzi ziri mu gihugu cyabo bafite icyo bakora. None se tuvuge zino nkambe za Mahama na hehe hari umuntu ushobora kugira nkwe agakora ibyo uko yiboneye bakamwihorera. Nta bantu bajya mumva mu nkambi ngo bageze gutya bukumva ngo hari itegeko riba ribagenga rigomba kuba yes no muri Kenya ubwo burenganzira Kenya nayo ifite iyo responsibility yo kuba yabikora. Ahubwo koko abashinzwe gukora bino bintu ni bande? Abashinzwe ku approaching ubutabera ni bande bagomba kubikora? Abantu ngomba kuvuga ba mbere n'ababyeyi buriya mwana yavutseho bamubyara papa we na mama abasama. Ababyeyi buriya mwana ndaza kubashinja ikintu kimwe. Ni gute bamuterera yakwa mugani? Baramutereranye. Reka nkubaza akantu kamwe. Ni gute ushobora kwibaza umwana wawe n'umugena maze demo yubatse arasohotse mu nzu saa 7 z'ijoro aragiye telefone ntayo afite aragiye ugaceceka nta tangazo watanze simbizi bene ari barabitanze kwishwa ko ntarabimenye ariko banza witonde nta tangazo watanze nta rubanza ashinze yego baramubwiye umukobwa yarahukanye ariko niki cyatumye papa we na mama we batuza bagasinzira bakaryama nubwo wenda ntago ziko basinziriye ariko cyatumye bumva batuje bagaceceka ntibahaguruke ngo bajye kubaza ese nubwo umwana wacu yakoze amakosa ese kuki atatashe kuki batamuhize uri kumva aho babyibaza ku nshuro ya kabiri kuko impamvu batabyibaza mbona ko ababyeyi nabo hamwe haba harimo nka surprise yabayeho buri uko babigenza ubundi mu muco iyo habaye ikibazo hagati y'umugabo n'umugore imiryango iricara ikicara rimwe yewe kabiri na gatatu n'inshuro bashaka bitewe nuko bashaka gukemura ikibazo bakavuga ati aba bana bacu urabizi ko ababyeyi nibo bahita bahangayika kuruta abana none se higeze hagaragaraho intervention y'ababyeyi bombi kugira ngo bashake igisubizo byabaye nyuma y'amezi 2 byaje kuba imiryango yaricaye cyane byabaye nyuma y'amezi 2 ariko ndibaza muri ayo mezi muri interval y'iminsi 60 yavuze amezi 2 yabaye umwana yaragiye atwarwa twe kuvuga story yose ukuntu yagiye agatwarwa n'uwo mugabo mu pastor w'umunyarwanda akamujyana Arusha nubwo nabwo harimo ibindi bintu ushobora kwibaza ariko ni gute umuntu umwana yagenda akamara 2 mois uri umubyeyi wamubyaye tweke basebukwe bo bari barananiranywe n'ubundi ntago yamubyaye suwe we yaramufite mu rugo yaramwohereje mu cyaro none ndibaza ababyeyi bamubyaye kuki bo bicaye baratuza uri kumva ari najyo kosa rimwe mbashinje kuko uriya mwana nkurikije uburyo ari kubivuga yakoze amakosa yo kudataha yego yataye umutwe nyine nkuko bivuga ngo yakomeretse ngo yagize gute ari nabwo bwa bwana nyine kuko ari gukora yakoze ubwana cyane yabaye umwana cyane kuko nawe ari kuvuga ati mu bwenge bwanjye buke nari mfite numvaga ari imyanzuro ikwiye iyo ngibyo yakoze kuba kiri umwana niko gatuma gusa byibuze tugomba kumugafana ariko se umubyeyi none wamubyaye kuki yatuje nabagaceceka kugeza ubwo umwana ajya kwandikira papa we kuri Facebook akamubwira ngo papa ma nimero yawe tuvugana none se akamukura none se urumva ise nimba yaramagana nimero yewe rimwe kabiri akagenda aho yamushingiye akamubura nta bundi buryo wenda abantu baze kubitubwira muri commentaire mu maso saa 7 z'ijoro reka baze kutubwira muri commentaire tuvuge ngo ababyeyi be cyangwa se famille yakoze yaramushatse iramubura ijya mu ntuza z'umutekano itanga amatangazo ijya muri ntuza iratuza ati reka tutegereze kuzabona intumbi cyangwa se aho uzamubika icyo cyo niba cyarabaye oya ibyo byose ku mubyeyi wari wese byakunda ahubwo twibaze ubutabera noneho yabukura he ubutabera bwo yabubona ubutabera yabubona kuko turabivuga gutya twemeza ko icyo kintu cyabaye ubutabera yabona abagomba kubushaka niwe na famille ye uriya nyiri case ura mukobwa akarega kuko kujya kumurega muri societe abanyamurenge si leta abanyamurenge ntanjye wanamufashe dayeri icyo abanyamurenge bari kumufasha nuko umwungara bakamubakira rwa rugo nigo rwego bari kumugezaho gusa ariko nta rugo ihari ntabwo bigishoboka kuko umugabo n'umugabo we yarubatse bafite undi mugore ariko si ari kurengera iki noneho ntacyo abanyamurenge uyu munsi bamufasha nta na kimwe ahubwo ashobora kuko ubutabera ashobora guhanwa nuko uriya mupapa wamufashe ku ngufu ashobora guhanwa uburyo ashobora guhanwa kugira ngo byibuze n'abandi bose babere isomo ibi ndi kubivuga nk'umuntu wemeza ko kiriya kintu cyabaye
kuko sindumva koko hari kimurenga nta uriya murengamura kuko n'abari abantu bose bari kuvuga n'abari kuri koto y'umugabo bari kuvuga ati ntago twabyemeza wasanga byaranabaye sibyo kuko ndi kubivuga nk'umuntu ubyemeza uriya mwana uburenganzira yabubona ari nayo mpamvu uburenganzira bwa mbere ni ubuhe d'abord tutaragera ku cyo guhana uwamufashe ku ngufu societe yacu turimo akeneye kwakirwa akeneye guhabwa urukundo uriya mwana yaratereranywe ku kigero niwabavuka bagezeho baramuterana bamuterana ba nyirarume ngo hari ngo se wabo ngo wamubwiye ngo waradukojeje isoni ibyo bintu banabireka ibintu by'umuco umwana ari gupfa ari kwangirika ngo karakoze isoni kandi icyo kintu cyangiriza cyane kubera ko uzi impamvu babivuze nta makuru bari bafite ya nyayo uri kumva kandi nabo kugise batayashatse kucyo bategera umukobwa ngo babwire amakuru y'inyayo umukobwa wabo kandi yaragiye Tanzania yagiye Tanzania se yaragarutse banza umve yaragarutse umukobwa Tanzania yamaze mwaka se ibiri se yamaze kingana iki aje vuba yakuse deza umva icyo gihe mbere yagiye yamazeyo demo aragaruka arushaje pense aragaruka amaze kuvugana na ise yaje kumufata kuri boda barazana nibwo bicaje imiryango kwa basebukwe ni wabo baraganira baravuga ati umwana azagaruke abamushinja amakosa iwe noneho ntiyayavuga umwana nibyo kosa yakoze ntiyavuga amakosa bagaca urubanza muri horusije ni ukuvuga ngo kese umukobwa ntari kuyivuga bari kumucira urubanza rudahari ni ikintu cy'icyuka kiri aho bari kuvuga ariko umukobwa we hari ibindi bintu yicaranye hariya atari kuvuga ari nayo byatumaga papa we atinyuka akamubwira ngo singusange hano sange wagiye sinongere kugusanga muri ino nzu ni nacyo umukobwa yageze abwira papa aramubwira ati ushobora kuba bwa nyuma wongeye kumbona ni ukuvuga ngo papa we ntiyari kumubwira iryo jambo aza amakuru yose bivuze ko umwana amakuru atangiye kuyatanga amakuru maybe ashobora kuba aratinyutse aravuze ati ibi bintu ntago nzabipfana ahubwo wasanga nabwo papa we nawe kibimenye na papa wasanga bimenye kuri social media wasanga bimusa bimenye ari cyo kibazo gihari hagati abana mu muryango abana n'ababyeyi iyo hatariho communication nta kintu sinzi ukuntu byagenda rwose igihe cyose uriya mwana yakoze ikosa ubu ngubu hari ingaruka ari kunyuramo atagombye uyu munsi atagomba kuba yaza gukora bino bintu yaza kuba deja wa munsi reka tuvuge wenda yabihishogiye wa munsi wamusohora mu nzu iyo agenda agahita afata inzira nta muntu wahita ubikora icyo ako kanya umwana yari atarabyakira yaraki uko byagenda kose uko byagenda kuko ngiye mbitekereza byari kumufasha uyu munsi nirankuru yari kuba yaranibagiranye ariko iyo ataha akagenda akabwira papa we akamubwira ngo papa baranyirukanye akamubwira de A a Z nakoze amakosa ya naje hari vuba ntago yahita ashobora kuvuga nuvuga ngo uzarebe hari igihura n'ikibazo ukacyakira ashize umwaka cyangwa amezi angahe ubu ngubu ukiyumva ko hari ubundi buryo cyakemukamo utaragifata mu bitekerezo byawe neza uri umuntu mishe uri umuntu ariko hari ibintu ushobora kuvuga ngo yari madefande iki muri ya joro saa sita niki yakirimo ahisha niki yakirimo arengera umuntu ashobora kumutinyuka akamusora umuntu w'umugabo mwashakanye mwambikanye impeta mwarahiranye akakubahuka imbere y'ababyeyi be imbere y'umuryango avukamo akagusohora mu rugo rwawe saa sita z'ijoro akagusohora wowe ukavuga ati ngo nkomeze nceceke erega ushobora no kubivuga kuko hariya maybe ashobora kuba yarabivuze yabibwiye bari ba nyirabyo uri kumva ashobora kuba yaravuze ati akabibwira nyirabyo ati ni umugabo wawe akabibwira umugabo we ati ni so wakoze bino bintu ati nibyo naba nkora byose ariko na so arimo umugabo akamubwira ati okay yamaze sohoka ugende na runaka umukobwa nawe akifata akagenda ariko iyo uriya munsi ahaguruka agafata inzira agataha iwabo agashaka kicazanya papa we akamubwira ati papa nakoze aya makosa umubyeyi buriya ni umubyeyi Imana n'ubu wavuga ngo wishe umuntu umubyeyi araguhishira umubyeyi wakubyaye araguhishira akamubwira ati nakoze iki byageze ku rwego data bukwe yakoze ibi nawe yangize gutya ibyo byose narabihishiriye none dore bantaye hanze ndatashe mumenye icyo mukora uko story uko imeze nuko
nicyo yagombaga gukora. noneho ni nayo mpamvu wa munsi famiye yagombaga kuza, wa munsi baje nyuma y'amezi 2 bagombaga kwicara, ntibare kwiga kuri case yo kuvuga ngo umwana yabaye kirara ngo yarahukanye cyangwa se baramwirukanye, nibongere baze bahure ngo sebuke ngo azatanga inka y'iciro. Wibaze ko sebuko yazangwa akavuga ngo azatanga inka y'iciro kugira ngo umukobwa ngo ababarira abantu. Ese yababariraga iki? Bakoze iki? Baza wumve yababariraga iki? Ko aribo bamushinjaga ibyaha, aribo bamwirukanye, ni gute bagatse gusaba imbabazi? Oya, ni gute bari gutanga ninga? Nyine yo imbabazi nyine bari gusaba imbabazi z'iki, arababarira iki? Ari no mpamvu basabaga imbabazi z'ibintu bitabaye, ahubwo iwe afite ibindi bintu bagomba gusaba imbabazi atavuze. Ari naho ashinjwe ikosa, kuko uriya munsi iyo baza kuvuga ngo umukobwa akakiza sebuka avuga ati ujye mfata ku ngufu, cyangwa se manya nawe twebwe umukobwa bamushize ku ruhande yabibwiye se ise n'abagabo bari gufesingana, umugabo ari gufesinga manya nawe akamubwira ati ni gute umukobwa yambwiye gutya, byagenze gutya. Edayere sinzi ko bari no kwicarana, kuko iyo umukobwa aza kubivuga byari ko byararangiye, divorce nyine bari ku divorce bakatezeganya bakabitwikira bikarangira iyo bakavuga umukobwa yaragiye niba imanza bashiraho akabarega, niba rukuregana bakaregana bakagira gute gufunga bagafungana. Ibyo byose byari ko byarakozwe uwo munsi, ariko umukobwa aragenda byumaho araceceka, afata inzira ati Tanzania. Ari nago rwaho ruri gutuma abantu bamutera amabuye, bakavuga ibindi wenda bishobora kuba ari n'ibinyoma bashingira kuri ibyo, bigatuma n'uyu munsi adashobora kuva yakwisobanura. Ubutabera yabona bwa mbere ndikwe tubumuha twebwe societe yiwe avukamo byo kumva ko yarenganyijwe, yahohotewe, tukabyakira ntitumutera amabuye, tukamukunda, tukamwereka urukundo. Icyo nicyo kintu kimwe cy'ingenzi kigomba kubanza kuba. Icya kabiri ni step y'umuryango we avukamo, we n'umuryango wavukamo bagomba kuregurira mugabo, bagomba kuregurira mugabo. Yes, bakajya mu mategeko muri Nairobi bagatanga ikirego cyane. Uriya mugabo nimba yarabikoze akabiryozwa, ubushumushi bwo bati yafashe umuntu